Mfitiye imari ishyushye tu, urumva agashomeri kaje kandi nshaka kujya school, urabizi ni ku 8. Niyo nshaka kugusigira girlfriend wanjye ukampamo make. 50 byanjye ntarengwa. 70. 50. 70, my G. Vana, vana sha. 70 ukemera cyangwa ukagenda. 36 sha, 36. Hasi ibisurisho ni ibyanyabyo. Yo, my G, umva se, my G, uraza cyangwa imari nyibungire ku bandi? Nta gahunda ufite wevayo, ntaribi turebe ibyo ari byo, ihute kandi sawa, ntaribi. Wowe nyumba nkwinginga imari yanjye ubuze abantu bayimbaze, nkore no ku wundi se utarahagera nkwemeze. Oya, ariko ntankoze gusa ukamutegereze ndebe. Yo G, Yo, my G. What's up? What's up, my man? Fresh is. You fresh, bro? Ntumbwire ko nagutindiye. Ntabwo warindira. Fata gutya agacezi. Yabuze gato ngo unindire kabisa. Nagutindiye ariko. Nyine njyewe urumva agashomeri kanyishe tu. Ntari ndabibura wakora. My G, nyine mufitiye imari ishyushye tu, urumva agashomeri kaje kandi nshaka kujya school, urabizi ni ku 8. Niyo nshaka kugusigira girlfriend wanjye ukampamo makeya. Igisiga movi. Isigamo ufite, my G, uramuzi nyashiho ntiwareba ewana. Ndabura none wowe ngo ushaka kumurya amanga. Nyine njyewe urumva agashomeri kanyishe tu, urumva ni gitanu ke. 150,000. 50 kabisa. Arahakaze? Uzi ko utazi gutereta, uzi amayinite byantwaye. Nyine ibyo ndabyumva. Niyo mpamvu nangiye kukwemera kugura girlfriend wawe. Gira vuba rero uva muri aya. 30,000. 30,000, bro, ndakoraho 10 migene nari. By'iki se wahinze? Ako se bite byawe? Subira n'ibyawe none. Mungira hano, umva se, oh ah, garuka. Njyewe mwinda kugura umukobwa w'150,000, uzi ko ayo ngayo ari ayo gusasa. Ndabizi ushaka kuvuga 50, ongera tugu. Na y'ibiki se wahinze? Ni mirongo okay, 35. Ako se bro, uri mubi, inda yigura angahe y'umunsi y'isaha imwe none isegonda? None ujyanye mu mabici. None se wowe watekereza amezi 3 indaya ko ari isegonda rimwe, uba utanze angahe? None 140,000 man, uri kumva raka nkwiyeho n'agacumi, 130, wasirimutse mu mutwe, bro. Reka girlfriend wanjye ndamukunda, bro. Fata 40. 40. 40. Mereza igihe ibiri, noneho nanjye ndamaramaje igihe ibiri, my G. Ese undi uwo mukobwa ari he? Niwe ushaka mwereke amafoto se? Uyu yamuhamagara aze hano kwanza. Ndagaswira none se. Ntuzuragura igicuruzwa ntari kureba noneho. Uri kumushidikanya. Kana nta nyasha afite ukaba uri kumbwira ngo igihe ibiri ndagaza. Muhamagare njyewe aze ndebe ngo ameze gute. Andeni nguye nguhe amafaranga yawe. Hari ikindi? Ubwo ushaka kumubonera hano cyangwa mu muhanda? Nshaka kumuhamagara aze hano. Ari kure? Ari hafi y'umuhanda. Muhamagare rero, muhamagare fast. Urubyiruko. Ntabwo nta na nyasha afite, ubundi nkahita nkata nkakuzungura uruveni rumeze fresh ku cyana cyawe wasumbye imyaka 3. Amafaranga ni meza ndagaza. Oui chérie. Ngo chérie. Umeze neza se? Ah, ngufitiye surprise kabisa. Uri he ese? Ubundi wanguyeho mu rugo man ko hari iboro nshaka kugucorera. Okay, vayo naribi nyine tundi hudu nyine urambona ku rubaraza. Ntumva. Nizere ko ari buze. Man, yaraje. Baby, karibu. Urihuse. Nyine surprise. Surprise. Za mama aga 360 ya wow. Ako yikozeho. Gute? Asha kabisa. Mba sinifite aga surprise. Subiza ko tugiye school. Nshaka kugusigira aga surprise kabisa. Baby wanjye, abona nigiriye school tusubizi kandi ubukene ni danger, urumva? Rero njyewe nashatse abatenezi n'abaki nyine banzanira umuniga. Abatenezi man, subiza se bano bantu baranga nyine imari man. Abaranga amari. Urumva nyine bamereje uyu muniganye, urumva twemeranyije igihe ibiri ni 50 ndaguhamo nkajyana 70 namugusigira nyine amezi 3 niyo twavuganye. Ntabwo ndi kumva ibintu yo kuvuga. Nakugurishije amezi Umva nyine wenda mufashije no mujene, urabona agiye kujya ku ishuri ejo bundi ku 8, urumva kandi urabona nyine abanyeshuri aba ari inkubiswa, abajene nkatwe rero twakize tukiri bato ugomba nyine kurya ifi ndiziritse, urumva. Wowe ushinzwe icyanduza. Ibyo nabi man, ndisubira ibyo umukire nabi man, ndisubira. Ese wowe na kano kajama kabona undi amafaranga kaduhaye? Man, ko yatanze ibice ufite ikihe kibazo? Mbo hagati aho mwemerewe gukora ku gicuruzwa se? Utarishyura se? Oya, buretse gatari. Oya. Ese ubwo nabwirwa n'iki niba ari intuza ari ikintu? Uri kubona yari ipusi se? Ni umuntu man, ni umuntu, my G. Ndaparitse, bro. Uranyongera. Okay, twagiye mu biciro noneho bya nyabyo. Yaba ushaka 20? 100 se urarikaze? Ni 120 ese? Wallahi nubwo gifite ibisurisho, ntabwo ngewe nta kisumba 120. Uzi amafaranga ukuntu angana se? Siko harimo inka yose se? Uyu mudada uri kubona mwayehe, bro? Nta mwaye ariko. Ese undi kuri kwizigiza ate? Ntanabyemera, man, ku bintu muri mari n'ubu ko nataranabyemera. Ibyange. Wavuye muri ayo, bro. Hanyuma nyine mugabanye amafaranga, mbahe amafaranga mushaka. Muriho agacumi se? Agacumi k'ibiki se? Inka ntacyo ubwo gifite ibisurisho. Umwanzuro niwo tugiye kurasaho. Angahe yawe? 50,000 byanjye ntarengwa. 70. 50. 70, my G. Vana, vana ushaka. 70 ukemera cyangwa ukagenda. 36 shaka 36 hasi. Ibisurisho ni ibyanyabyo. Kasakumi ni ibiterano. 60,000 ndabyemesha, twagiye. Bro, ni 70, ni proba, ni option Telefone ebyiri. yanjye ndaguha sheke cyangwa ndaguha iki? Mu ntoki. Uze kuyafata mu rugo shaka. Oya, tuza. What the hell? Ma amafaranga ujyane, baby, ndaguhamo 20, n'izanjye. Ibyo ntabwo mbyitayeho. Wumva se wowe, nimero yawe sinyifite se? Ntabwo unyizeye nk'umujene se? Okay, ntari. Ndaza kuyakohereza 60. Ntari, baby, ndagukunda. Aramukunda ikirata. Ndagukunda, baby. Ahubwo se wahita guha invitation se? Invitation y'ibiki se? Guha invitation se? Mu mezi 3 se? Icyo mfite icyo gukora kuramo icyo nshaka ariko. Mu mezi 3. Ariko kubera amafaranga mfite naryohewe. Okay, niba wemera ko umwana uzamutema inda, nzamukuramo mu mezi 3, ntari. Ntabwo erega ntacyo wakora, wamutera inda ntayimukuramo mu mezi 3. Njyewe nemerewe kuza nkakubwira ngo nararyohewe, nkakongeza andi mezi 3. Ah, ibyo ntabirimo. Tuvuganye amezi 3, dusinye kontara. Kuko kontari iyo yagenze neza bongeza indi. Nyine. Akora indi. Okay, ninishima naribi nzabikora. Twagiye sha. Ako ubikora udushyiraho nyine, uhita ukanda akanyenyeri. Wabyihoreye ariko cyana ni icyanjye shumi. Ewana, gutereta se ubizi ko byakujawe nari bimaye.